shit. Ufite ibibazo by'amarozi n'imyuka mibi, Muzehe Rwasha arabafasha. Ufite ibibazo by'amarozi y'amategano, amaryano cyangwa amatongerano, ibibazo bya kandi zaguteje inyatsi ugakora ariko ntugire icyo ugeraho, urukundo ntiruguhira kubera kandi uhora ubengwa buri munsi, cyangwa wabaswe n'inzoga n'itabi, gana uyu musaza ukomoka Karagwe k'Abahinda gufashe. Hamagara 0785 45 462 66 0785 45 662 66. Muzehe Rwasha, mugana gukongoreho karande kameza miryango zakuzengereje. Thank you.
ufite ibibazo mu cyumba kibanga kurangiza vuba mu gutera kabariro wabaswe n'ingeso yo kwikinisha cyangwa se ubugabugabo bwabaye nk'ubw'umwana muto ndetse n'abagore n'abakobwa bagira ibibazo by'amavangingo kurusha cyangwa se guca mu rubohero hari produit zagufasha mu cyumweru kimwe gusa hamagara cyangwa twandikiye kuri WhatsApp kuri 0785 45 62 66 maze tukohereza product aho uherereye hose. Ndakuzi wacu sha.